kuvuga abagabo bajya mu tubari kuva ku munsi wa mbere w'ukwezi kugera ku wa nyuma kandi bigahora bityo buri gihe. Sakabaka, umushishito, ikotereti wanzi wayi yanumva mama yituma ibidari zinga ubwo ni ihene tuvuze turacyari ku ihene none ruzi kutegogiye ihene niyo mpamvu nyikunda igira ubwoko hari ikinono twagiye kumva ni kumva kugira ngo nyari amabroshete asanzwe. reka nongere kuguha ikaze wowe ukurikiye TBT Rwanda umunsi ku munsi. Ni Claire Mbazende uri kumwe na mugenzi wanjye Juliet Mutamba. Juliet umeze neza? Meze neza cyane Claire Mbazende, nawe nizere kumeze neza. Yego umeze neza, ndaho ndashima Imana. Nizera ko nawe udukurikiye umeze neza, kandi bibaye utameze neza twizera ko ejo nabwo bishobora kugenda neza. Ikindi umuntu udukurikiye utarakora subscribe, please tubabarire Do it. ubikorere twe. Bikore. Nabikorere twe. Sinibuka bya boyfriend. It's for myself. It's for myself. Ya mu bidukorere n'ukuri kw'Imana. Nta kindi kintu ugendeyo. Ikindi sodi yagezeho ni iki? Ashaka kuba wenda bitaramuzamo ariko napfe kubikora. Napfe kubikora basi uzagenda bimuzamo gake gake kuko azagenda abona amasura yacu kenshi bimuza. Rero kumira Mutamba rero uyu munsi tuba dufite nanone ikintu turi buzi kuganiraho by'akarusho. Hari igihe tunyuzamo amaso mu bintu abantu bagiye batwandikira, tunabashimira cyane abantu bacu mufata umwanya mukatwandikira ikintu runaka mushaka ko tuzaganiraho. Kimwe muri ibyo tujya dukunda kubivuga ngo ibitekerezo byanyu turabyakira, ukagira ngo wenda ntabwo tubyakira. Ni nayo mpamvu uyu munsi hari umuntu atwandikiye, ntabwo yifuje ko tumuvuga amazina, ariko igihugu cyo wari watubwiye ko ari hagati ya Belgique, ni atari Belgique ni ahantu hatangirwa na +32 hafa. Ngo nawe niba ari kutureba kandi yumve ko vraiment turagushimiye tubikuye ndani ya moyoni. Ndani ya moyoni, moyo wangu numuti ubaye bwa wundi uvuga ngo rya ngo ni ibumoso ni burya kanga neze nanjye no oya sinibyo ngiye gutarikanga nzamenya ngo iburyo ibumoso. Byakoze abantu benshi bikunda kuba. Rero Juliet biranaza kuba ngombwa ko dusoma igitekerezo cye twandikiye kugira ngo tugendane nawe 5 kuri 5. Akoza usome igice kimwe nsome kindi kuko usomye ni paragraphe ndende. Jesus. Ya twabyiga ariko ntabwo nitwaresha gutya pe. Tangira nuko cyangwa mutangire. Tangira ndagusomera ibibazo birimo. Uri umusomyi mubi se? Urumva bitewe n'igice twize. Claire na Juliet ndabasuhuje kandi bashimira ibiganiro byiza mucisha kuri iyi chaîne yanyu TBT Rwanda. Nawe turagushimiye mubyeyi. Reka manze nene nagafoto kugira ngo mumenye namubonye. Bifitiye akamaro abanyarwanda benshi. Sinzi ariko ko bose ariko babibona. Natwe ntabwo tubizi ariko bose babibona. Mubishoboye muzategura ikiganiro ku bagabo bacura abana n'abagore babo. Ikigabo cy'igisambo cyariraga ku mugozi. Aragira ati muzakora ikiganiro cy'abagabo bacura abagore babo n'abana. Wakibaza uti babacura mu buhe buryo? Dukomeze. Ndashaka kuvuga abagabo bajya mu tubari kuva ku munsi wa mbere w'ukwezi kugera ku wa nyuma kandi bigahora bityo buri gihe. Duteze amatwi tuganira gake. Uvuga ngo niba abagabo bajya mu tubari niba abagabo barabaye usanga yinjira mu kabari ugasanga abasore bena bose yaje agatangira baguhesha bagura urumva. Igituma mvuga ko bacura abagore n'abana iteka bajya mu tubari bakanywa bakarya ubwoko bw'inyama bwinshi bugurishwa mu tubari. Ubwo ntabwo yavuze ingero ariko reka nzitane. Hari inyama nize ku bwawe umushishito
sakabaka umushishito ikotereti wanzi wayi yanumva mama yituma ibidari zinga ubwo ni ihene tuvuze turacyari ku ihene none ruzi ko turi kugiye ihene niyo mpamvu nyikunda igira ubwoko hari ikinono twagiye kumva ni ko y'amabroshete asanzwe inkoko amafi za chicken wings ntuze wayivuze harya imbata igishuhe ku bishuhe urumva izo zose umugabo ugasanga urukwavu yaya akabenzi bon ya mbonye inyama none ubonye ufatira shaka benzi ko wapepe urumva ugasanga nibyo yavugaga umugabo guhera ku wa mbere k'ukwezi ubwoko bw'inyama bwinshi bwinshi mu tubari ubwo nari mvuze ubwo bwoko bw'inyama yaya bakaza gutaha abana baryamye rimwe na rimwe abagore bake bategereje fata umwanya duhereza agaciro abagore barategereje abagabo babo barariye imvange abagabo bari mu tubari barimo baraka amatako y'inkoko kadufata amasegonda 5 turabubashye ararangiye ntabwo yavugaga abagore barategereje abagabo uretse yuko agiye gutegereje bikari gatatu 5 utanakijyana byose n'ibintu urumva umuntu akarara amajoro ibi bintu reka tunabitindaho gatoya umugore yigomwe uzi ko hari n'abo batara nako story yakomeza ubu turajya ku step yo kurara ugasanga umugore yicaye muri salo imibi irimo kumurya tuvuge bafite imibu mu nzu aratunze imibu abantu boroye imibu hari ahantu nyine imibu iba yarakameje cyane icyo wakora cyose kandi urumva umugore akongera akicura kareba filime episode zose zikarangira saa sita zikagera saa 7 igitegereje umugabo bari mu mabuno ya seriveri ashigura niwe no gushikura ari mu mabuno ya seriveri gushaka abamukora niwe mushasha waje kurusha ari harasengera ari haririra uko nawe yicaye muri salo garategereje za magabo abagabo nibumva abagabo ibyo bavugiye muri iki kiganiro kandi iyo tubavuze tuvuga n'amakosa yabo bararaka twikomereze iyi ni comment baduhaye kandi icyiza gihari ni umugabo wayiduhaye yego aha bakibategereje ndetse benshi bagasinzirira ku meza bategereje abagabo babo urumva muri uko gutegereza nta nubwo yariye yatekeye sheri ataza kujya ku meza wenyine ataza kwisangiza ku itaka yibura tugasangira ibiryo binda bihora ndari muri kunanga no kurya ibiryo bihoze shawe no byihore nako najabura iyo abagabo baje ntibanarya ibyo mu rugo babateguriye hari abaza bakitatisha ko barwaye mu nda turabasura uyu munsi abo bagabo bose bamenye hanze umva ko mujya maze ngo arabaza bakitatisha ko barwaye mu nda urumva abo ni abagabo aha abandi ngo bakavuga ko bwije cyane bazarya ejo ibaze uwo mugabo utaha ayo masaha abagore bari bategereje abagabo ngo basangire nabo bakaburara cyangwa bakarya imburagihe cyangwa bakarya n'ibiryo byakonje bakarya imburagihe se umuntu wese saa 8 ngo bariye z'ijoro hakumugabo utahataka mu nda saa 8 z'ijoro amabanga yanyu yose bayamenye hanze ubwo nyine atahataka mu nda umenya icyabaye mukubita umuti w'icyo mu nda cyo mu nda ni ukumutegeka akicara akabirya aha impamvu navuze ko bacura bo mu rugo rero ni uko akenshi ibyo umugabo arira mu kabari ntaho biba bihuriye n'iby'umugore n'abana baba bariye mu rugo urugero wariye umushishito umwana ari kurya imvange kandi ariyo wagombye basi nta n'utudagara yabonye ngo abone intungamubiri tudagara indagara zigira vitamine ku bana turagara ku bana yego njya mbona n'utwana tukiri dutoya barazisya bakagira urumva
wowe ugiye kurya gushitura inuza ibishuhe dendo mwakoje dendo muri babiri cya kinyama nabonanye samusurisha gisaka bakaje mbaro igiti umusigati cya kinyama ko nubwo ntari ubwoko bwinshi bw'inyama ubanza cyane nagerageza nihe nisoza ko ari iki niko bari runini umusigati nyene y'ihene uri ku musigati uri ku makoko uri ku mafi meza noneho byakuniguka amanurana kandi kabyeri umwana ari kumwe n'amazi amuniga cyangwa kamukari kubakabonga ubwo twabyumvisha hari igihe izo nyama umugabo ajya kurya buri munsi n'inzoga nywera mu kabari abimuhira baba bamaze iminsi batabibona iyo umugore yirya akimara ngo abone icyaha abana batarara ubusa tubigarukeho kandi ibi bintu biba mu ngo nyinshi cyane cyane hano iwacu i Rwanda wagasaba ntundi tuba twivugira i Rwanda dore niho tuba utaba hanze ufata umuryango mukajyana mu kabyiniro ukagira ngo inaha niko bimera my friend things are hard aho umugabo ahubwo utajya mu kabari aba yumva wapi erega umugabo wafashe umwanya wose abonye akajya mu kabari ntashobora kugira iterambere mu rugo kuko urumva niba amafaranga umushahara hano iwacu duhembwa ntangahe kubisha kubona amafaranga yo kugura inyama no gusengera no kunywa ukabona n'ayatunze umugabo ntabwo biba rero niyo mpamvu usanga abagore b'abagabo birya bakimara kugira ngo bahahire iki ingo zabo uvuze ibyo bintu ahubwo nibuka hari ahantu twatuye umugabo nyine tukamubaza nyine ko yari types of y'abo bagabo wenda urwo rwe ntabwo tuzi ko bari babanye ariko nkundaga akabari twese uko avuye mu kazi aho kugira ngo abanze guhitira mu rugo agahitira ku kabari akaza kuvira rimwe nyine ku kabari ataha akavuga ati burya umugabo utajya mu kabari umugore aramusuzugura ngo burya nanagenda nkicara nkareba match nsomeza amazi ariko simve mu kazi ngo mpite njya mu rugo uri kubyumva ni topic utajya mu kabari umugore tuzayikora tuganirize ese yashyizeho utuntu tw'udufureshi gusa niba ari ikibazo simbizi ese abo bana n'umugore bo ntibaba bakeneye kurya neza bambariza mugabo we ntabwo abo bana bakeneye kurya neza izo nyama usimburana rigasi no kurya neza Julie nibaza ko umwana n'umugore nawe bakeneye akanya niyo kaba gato mu buzima bwe ko gufata mama papa n'abantu kabasohokana reka da uri kwihuta turi ku ngingo ya mbere iyo nani niyo kurya turacyakiriye baba bakeneye kurya neza reka mbasubirize icyo koza birababaje kubona ushobora gufata amafaranga yawe uhembwa umugore wawe washatse umukunze ntabwo bisi utanamukunze ariko waramushatse mu mategeko birazwi ko mubana n'umwana wawe wabyaye amaraso yawe ukajya kubacura urira mu kabari uzi neza kurya mu kabari si byadanje uzi ko mu rugo hameze neza gusangira n'inshuti bibaho ariko bya buri munsi kandi noneho uzi yuko udaprovidinga mu rugo niba ubikora ubigaye ikibazo cya kabiri ese kuki bene abo bagabo batanyuzamo nka rimwe mu cyumweru cyangwa kabiri ngo bajyane umuryango bawusengerere bawugure n'izo nyama cyangwa ibindi baharira mu Rwanda ufata reka iki kintu tukivuge ni abagabo bangahe bafata umuryango bakawusohoka kandi mugikundana mugiteretana mukiri shushu be mukirecira nishire cira nikubite bebe sorry agaenda kanyisha cira nikubite urumva sinjya kumwinjingira kugenda buri munsi umusohokana ibyani ikigese yanyweye nahenze urumva noneho amaze kumugera mu rugo yabaye igicupuri wumva nyine kugendana nawe birasebetse God is watching ariko ngenzi abagabo bavuga gutyo ko kugendana n'abagore babo bisebetse mu kabari
bitewe n'ukuntu nyine agaragara arinda agaragara gutyo se atari wamugaragaje gutyo wagiye kumushaka se yagaragaraga ate ntabwo amukuye waba ari icyuki none umugejeje mu rugo uri kubona ko byaje bangahe ntukimwitayeho ntukijyanye nawe ukuri bugereho mushaka n'umuntu mbabwije ukuri mwantuka Nwaye iki muntu ariko mumenye kugira ngo mukora nukosa sevese ni gute ushaka umugore ari mwiza ari kizungurize abantu bose bamuzi warangiza nyuma yo kumubyaza abana ukamugira igicupuri ukavanga ahantu mwajyana ariko bigaba nitandukanye nanone hari abagabo baba bafite abagore bazi ko ari iryoki nanone atakemera gusohoka ko musohokanaga mbere se ubwo bikanagushimisha kuko ubona kuri kumwe nawe none ubu ngubu ko yabaye mwiza ushaka kumuheza kumva ko ari mwiza ushaka kumuheza mu rugo n'ubundi rero yashatse guca inyuma reka muhereza inkuru reka muhereza amakuru yabishatse yaguca inyuma none no mu nzu yawe guhora mu kabari guhora ujya mu kabari abana mukabona rimwe cyangwa kabiri mu cyumweru ibyo ni ukubaka no kurera aracyabaza kuba wahora mu kabari usimburanye iyo minywere n'imirire niko abana bawe mukabona rimwe cyangwa ntimunabonane ko buri gihe uza baryamye exactly nta kuntu hataha saa 9 z'ijoro saa 8 ngo umbwire ko umwana byaba saa 5 biryamye ese umwana wageze saa 5 yicaye ngo hejuru yo gutegereza Paul abantu mutore umwanya kuganira mu rugo umuganire ku bigenda n'ibitagenda mu rugo rwanyu nta wasinze uri kazizi uzuhira imanga ubwo uko niko kubaka cyangwa niko kurera kandi sa igitangaje umwana imibanire y'umubyeyi n'umwana no umubyeyi ababyeyi hari icyo affecta ku bana babo ejo nakura ugatangira kubona ni wa mwana ufite imyaka 10 n'ingara atasasa saa 6 habikomora nabanye ko byagendaga yes ibyo ngibyo birarangiye muzavuge rwose kuri aba bagabo nzi ko mu Rwanda bahari nanjye bandikiye ndi umugabo n'ibingaragu najyaga njyana mu kabari n'abagabo bubatse nababaza impamvu batanyuzamo rimwe ngo bazane abagore babo bakambwira ko ibyo bakora byo kujya mu kabari iteka basa n'abahunga ingo zabo ngo nzabyumva maze kubaka ariko n'ubu sindabyumva kandi narubatse abajya mu tubari bose siko baba batahiye neza ingo zabo mwumve neza yes aha ahita dusaba ko tazamuvuga n'ibiki byose murakoze cyane hari akanasorejeho nshaka kugira ngo ngarukeho nubwo twavuze ku bagabo ngaruke no ku bagore hari abagabo baba imbata z'akabari kubera ingo zabo mbere na mbere iyo umugabo ataha nyine nta mahoro ari mu rugo inshuro nyinshi hari umugabo utarakunda akabari agakundishwa n'umugore akamukundisha kubera yuko nta mahoro amuhereza ntirwa rugo ruhoramo intonganya hari abagore badashobotse ni wa mugabo utaha agasanga n'ahantu ho sinakubwira wa undi wajyaga ajya muri club agakesha ashaka kwitaya kubera mu rugo wabaga asa nabi urumva twabivuzeho hari abagore bagira uruhare mu gutuma abagabo babo bajya mu tubari cyane kwazi ko ari butahe nta mahoro umugore ntazi kuvuga neza mu buzima abashiwe cyangwa avuga ibibazo gusa buri abagore bakunda kuvuga ibibazo gusa atazi kuganiriza umugabo irimo gushaka urugero wewe uri gushaka urugero ahubwo nyine ndabizi ugasanga kenshi niba umugore yibutse kuganiriza umugabo nukumbwira se bube ntabwo ubona ko abana ku ishuri bimeze gutya na gutya binervare bimeze gutya cyangwa umugabo gasanga uri kanu gukora commande hano iranje ngiryo papa hariya hirya irimo iby'umwana mbese akaba yari kujya muri rugo reka nigere gute ikindi hari abagore batazi guteka murayidiya kandi sinzi umuntu wanyoye akabanga arambwira ati kwijyanye n'imirire kubaga of course akuse niba wari umusore sibyo uhora wisohokera urumva uzi kurya hari abahungu bazi guteka urumva uzi ibyo kurya biryoshye n'ibitaryoshye hari abagore batazi guteka umugabo akavuga ati mana ugiye kurya bya bibanje koko yabasuzuma umuvandimwe watekeye umugabo sinazubaye story watekeye umugore wa munsi bucya habaye ubukwe ntabwo yari afite umutinyisha
akenshi niwe ubikora undi aba agifite isijuwe ukaba byutse mu banki irimo rogero amazi bukeye bwo bakoze uwo munsi bukeye karubanga tisheri kugira ngo tujye hanyuma bajya hehe bajya kujya muri hoteli hanyuma ubu nta kintu umugabo aba akwigishije bakomeje kurya muri hoteli se yagiye kubyiga kuri YouTube ndamusuhuje ariko nazanyice ko neza kareba ikiganiro cyacu ariko please kandi uramuzi naramukubwiye unamubyibuka yambwiye ati afite umugabo w'intwari ibyo bintu bikorwa nta wakwambaza muhita mujya kwa nyoko akagushorera akagusubiza ariko akari inkwano neza ntabyo yariye ufungura kwitwa na thunderstorm nyine hari abagore batazi guteka kandi guteka ni passion buriya niba kintu nabonye iyo ugize umuhate guteka urabimenya iminsi mike rwose hari channel nyinshi niba uturera umudamu utazi guteka hari channel nyinshi kuri YouTube zigisha guteka wowe andikamo icyo ushaka guteka gusa ari ibiganiro byinshi kuri radio tuvuge wenda ko udafite izo smartphone zo kujya kuri YouTube unase yakubona gute yakubona gute urimo kumugira inama adafite smartphone yo kujya kuri YouTube hari umugore wicaranye n'undi mugore we kugasima bari kugira you know we terambere ryaraje abagore badafite telefone n'abazifite nta kibazo oya kuri radio bwo reka mbwiye ko utazi guteka kumva bisaba kuba ufite onosi kumva ikintu ngo tugikora gusa ubireba hari n'ibirungo nabikora nyine no ufite onosyo ariko Antoinette no kiramwamamarije ari no kuri YouTube bajya bamurebe nta kibazo urumva sinawe gusa umva ni benshi cyane arabikora mu Kinyarwanda mu Biswahili mu Bigande mu Byongereza inuze zose zibaho ibaze kuba utuma umugabo wawe yitwara gutya kubera kutamenya guteka akarara mu kabari akijuka mu kabari kandi nyine ikibazo umuntu araruka ajyayo rimwe kabiri gatatu bati igisubizo cy'ubuzima ndakibonye ajya ateka ibyo ashaka cyangwa abyihorere nzajya nzanirire hano uzi ikibazo kibajo urumva ko byatangiye ahunze imirire yawe nagerayo hariya twabonye ko mu kabari haba ariyo types z'abana babiri hari uwaje yishakira amafaranga hari n'uwaje afite izindi misiyo ayashaka kandi mu buryo bwose atitaye ngo ugasanga noneho karana twatwenda bambaye twica cyane tugurakora kuri icyo kiganiro tumenye impamvu yatura twenda gukura abakiriya byandike tuzagikora ntacyo cyane kuba umwana ukoramo muri Jesus yes wiz waje nawe urumwe gufata ku muntu rega kajipo urebye neza do nka buriya urufunguzo rwa fanta rugoye ekandisha proudly exactly urumva bitanye nyine gutyo na twana nawe urabyumva n'amagambo meza abwirwa buriya mu kabari haba amagambo meza ni karibu kiya kuwabuze Jesus tuzana kirinda gushe ntikarashira kirinda gushira kandi kugera mu rugo ukabwira umuntu twabaye ntabwo tuzi kurembura amaso dushobora kurembura akagira ngo turebye imirari oya ukagera mu rugo yakako umugore igikombe ikirahure cy'amazi ntabwo uzaho akabati kari kamutungira agatoki kurikira agatoki ntabwo uzaho akabati kari abagore bameze gutya shiri ndashaka amazi yo kunywa si mu kabito ntayarimo Dona zanira papa n'akamazi kandi abagabo abonye kumwega gusa kumwubashye kumuhaye mazi inyota idishira yari umugabo gukunda please ntabwo turi kuvuga bwa bwoko hoya yari umugabo gukunda nyine abayishimira ko umugore we niba ashatse akantu wari ukamuha niba ari iki ibyo biramushimisha rero yagutuma amazi gatuma mugenzi tantine w'abana unazana cyangwa se wari bamubwira uti siyado yazana kurikira gato cyangwa byibone uyanywa cyangwa urorere uyaga nkorera iki rumva aho ni ku bagore twavugaga batera abagabo babo kuba bajya mu tubari yakaya abona mu buretse yakaya abona mu kabari byo tubivere kaya abona mu kabari ashobora gutangira wenda agiye bisanzwe ariko akagenda agahurira noneho n'inshuti mbi
ko mu kabari niba ikintu kibaye habayo abagabo b'inshuti ni handi bakubwiye ngo umugabo utajya mu kabari umugabo ngo arabasuzugura ibyo byose nta nawe bikwiriye mu kabari bwati ubundi nutaha umucishe n'ishya ebyiri nibwo abona ko uri umugabo natangira kuzamuka arataceceka urumva mu kabari niho barangirana abagore baryoshye niho bakubwira ko nta mugabo udaca inyuma umugore aba umukomanange aba ari nta kigenda ariko umugore yanagwaye uziko wagoye indaramabuno indaramabuno urazizi indaramabuno ni imiti baguha ukayiraza mu kibuno urumva uri umugore warangiza ukabiteka mu isombe iyo sombe bayita igicucu ukayigaburira umugabo wawe urumva nyine uba umugize igicucu byo kurara mu mabuno se byaje gute nyine indaramabuno uwo muti uraza mu mabuno warangiza ukawuteka mu isombe bita igicucu ukayigaburira umugabo agahita ahinduka igicucu end of story badusobanurira abantu badukurikiye ni ukuri ni ukuvuga ngo umugabo aragukunda mirere na mirere se cyangwa umugira igicucu ndakurikira gatatu aho ugiye hose kurikira gatatu ubwo rero nyine bagakambwa ati twagaye indaramabuno cyangwa abandi barwaye inzaratsi nyine nizo ndaramabuno nazo ziri mu bwoko bw'inzaratsi urumva barakuranzitse cyakoze rero urimo kugeraho sindimo kuyisobanukirwa urumva mu kabari rero habayemo byinshi ntabwo tuvuze ngo utubari ni tubi biterwa n'icyakujyanye ariko wagiye gutyo usa nk'uhunga urugo niho uzabona za nshuti zikubwira ati rega niko zubakwa ngwino mu ikipe muri club twinywere tebagare nuko baratunaniye nuko rero umugabo arangira ntizari ikindi nta kindi kimurangira icyo nashaka kuvuga aho ngaho wadusobanuriraga ku mugore sibyo wabigizemo uruhare nawe ubwe kugira ngo umugabo agende tutirengagije ko hari n'umugabo uba ufite ya ngeso yo kwikundira akabari nibo twahereyeho nyine uyu nguyu yabazaga ego nanone nkaza ngira nti nanone hari abagabo ntekereza ko n'abashobora ko we ari bo yavuze umugabo wirengagiza inshingano z'urugozi wakumva yuko gahunda ye ari ukujya mu kabari gusa nta kintu kundi nyine usanga umugabo muri rusange hari ujya mu kabari kugira ngo we yirengagiza inshingano z'urugo nyine abo ngabo barahari pe ntabwo mbihakana kandi rero nanone niba uzi yuko uri umugabo ukaba uzi yuko akose ibindegamuze ufata umwanzuro wo gushaka ukarinda ubyara wumva utazafata inshingano mu by'ukuri what do you think nanone ntabwo byo twabitindaho kuko nanone aho nahita mbaza umugore wowe mugore ufata umwanzuro wo gushaka ukarinda aho ubyara uje guteza umugabo ibibazo none se ibibazo se nibi umugabo agomba gufata inshingano attention kereka ku mugore nawe udashaka kubahiriza inshingano ze exactly nibyo nagiye kukubwira ubu rero turi ku bagabo uyu munsi twafashe abagabo ejo tuzafata urumva nimba uzi yuko udashaka kubahiriza inshingano zawe mu rugo iyo ubyihorera ariko aribo bantu bateza abantu ibibazo ejo ugasanga umwana ananiwe kwiga umwana akiri ku muhanda kubera uba wakoze ibintu utatekereje afazari wabyihorera rero hari abantu bajya guhunga inshingano ntabwo aribyo bikemura kujya mu kabari kandi ikindi usanga ahanini baba bafite ikintu cyitwa confidence kandi afite n'ibisobanuro bihagije ku bikorwa arimo gukora ku buryo nta n'ikintu waza umubwira ashobora kugusobanurira impamvu ajya mu kabari cyangwa impamvu atasa sita bikakurenga ahenshi na henshi amenye n'urwitwazo kandi abagabo baruzuye badashaka gukora inshingano gahunda zabo ari ukunywa gusa ndabaramukije ugasanga umugore nk'uko uyu mugabo yabivuze neza ni wa mugore wirya kimara Julie uzi ko ari abagore urabizi ko bajya kuvuga ngo abagore ngo baragavura ibiki n'iki Julie ugasanga wa mugani rasiyo umugabo akuha witaye ibyo aba expecting ariko ushobora urakina razo niba naba yayibonye hari abagabo badatanga rasiyo mu ngo zabo sinzi abana bakarya bakaba cyane rwose kandi nawe umugore adakora nawe hari n'igihe ndabakora agakikora biciriritse cyane exactly kandi nawe ugashaka kurya ejo wasanga watetse ibishyimbo akanabifata ariko uru rugo nta kindi kintu byamuteka ibishyimbo gusa kandi nta giceri yatanze nta n'ubwo umuntu wafashe ifu nakubita mu mutwe unaryamye
kubera iki ibibazo biba byaramaze kubona byinshi kabwato kugira ngo njye ntunge umuntu meze gutya reka mwice biragenge no kumwirega abantu ibintu birenga bagafata umwanzuro da kandi usanga umugore agushyuririza amazi akamutera ipasi akavuga ati reka mushyurize amazi nkwereke cyangwa agashyushya amavuta gatata yakumenaho gatushishuka ahantu hose burya nta kintu na kimwe kijya kibaho kidafite impamvu niko mbyemera rero tugana ku musozo nizera ko we waduhaye ino topic hari icyo ukuyemo wenda tuvuze bike tuzi namwe mudukurikiye muzadusangiza ibitekerezo ngana nko ku musozo inama nagira abagabo cyane cyane kuko aha twari twibanze ku bagabo ntabwo tukubwiye ngo reka akabari never ntabwo tukubujije kujya mu kabari ariko jya muri ako kabari nk'uko uyu mugabo yabivuze ese wowe wumva ko abana bawe cyangwa umugore wawe kubafata igihe kimwe runaka ukaba wabasohokana ukishima bitwaye iki uzuze inshingano zawe zo mu rugo kandi muri uko kuzuzuza harimo no kuha umunezero abagukomokaho n'abo mu bana jewe icyo navuga sinavuga ngo reka akabari niba ubona akabari kakubera ikigusha kareke kuko hari umuntu uvuga ati n'uri njya mu kabari still njya muri n'abandi still sindibasha kwikontrola ahantu atazi kunywa inzoga nkeya niba ubona akabari kagiye kukubera ikibazo ku rugo rwawe kareke niba iryo cupa ushaka urinywere mu rugo urigura inywere mu rugo gusa nyine gucupa ryo mu rugo rirabiha gucupa ryo mu rugo rirabiha gusa kugira ngo ikintu kigusenye ubuzima bwawe bwose uri bunishyure ariko uzi kubona urishyuye amafaranga yawe icyo kintu wishyuye nicyo kigiye kukwica nyine nibyo nijye kukubwira ngo nigeze kubaza kubera iki arebera match mu kabari kandi afite televiziyo we yarangije ngo nta mupira wo mu rugo cyo kandi nakubeshya bacangaho umugore cyane umwana nibikoze ninde bikoze wasi nibyo umupira ntabwo hafi anyway cyeka ufite umugore ugufasha kureba cyeka yagize nk'Imana akaba afite ko by'amakipe tutubizi mubisobanukiwe reba kureba umupira nawe tuvugisha ukuri kugetseka ahubwo nka oya nabyiga ariko iyo ushatse umugabo ukunda urabyiga ukanabimenya ukanafana ukaba umufana mwiza cyane umusore anyibwiye ati mba ndimo ndasenga nzabane n'umugore ukunda umupira kuko atawukunda yazanyica nk'uwo nguwo rero ashaka utazi avuga ngo iyo twatsinzwe iyo ntabonye umuntu umumuriza ashaka kuba ikibazo ati rero ntashye ngasanga iby'imipira ntacyo abyitayeho twanicana urumva rero nibyo navugaga gusa umupira bisaba ko urebana n'umuntu pe unabiza aho uri bunabwire ntabwo ujya ubona utuvidewo umugabo ari gupfana yarenda ishyaka akongera rero turabashimiye cyane nizere yuko niba uri umugabo cyangwa se n'uri n'umudamu warebye kino kiganiro byanze bikunze hari isomo ricyaye ukureba byanze bikunze nimba wari warabaye imbata y'akabari uyu munsi ubitekerezeho wibaze ngo abana banjye babayeho gute ibintu nirwa nshyira muri iki gifu ejo nzapfa ngende urwibutso nzasiga ku isi n'abanjye umwana wawe utahaye ikintu umwana wawe muri iyi si koko wagihande ubyibazeho urebe niba hari abatanye basi ugaruke mu nzira ndagushimiye rero nawe Krembazene wakoze cyane nawe udukurikira wakoze kudukurikira twibutsa ko ufite ikintu runaka ushaka ko tuzaganiraho amarembo arafunguye TBT Rwanda nakagaruka